Umugore afite umukozi wo mu rugo w'umukobwa witwa Dative. Nuko umugore aza kuri imyenda y'imbere, maze asingira wa mukozi amutontomera ati: "Nuko Dati, amakariso yanjye nabuze, ubwo si wayatwara? Usabye kuyashaka mu minota itarenze icumi, nkaba nayabonye cyangwa nkakwereka." Dative n'ubwoba bwinshi ati: "Mabuja rwose, genda arengana, ntabwo natwaye. N'umugabo wawe yambere umuhamya, arabizi ko nta kariso njya nakwereka."